Ikaze kuri Rubavu Buy and Sell, turabasuhuje abakunzi bacu mwese aho muherereye. Iyi ni channel Rubavu Estate, wowe dusuye bwa mbere ukore subscribe kugira tujye tubana buri munsi, ubone amazu n'ibibanza bigurishwa mu karere ka Rubavu. Uyu munsi rero turi mu murenge wa Rugerero mu karere ka Rubavu nk'ibisanzwe. Akagari ni aka Muhira, twabazaniye ikibanza cyiza rero kiri ahantu heza hakunzwe, abantu bari kugura ibibanza cyane muri iyi minsi. Ni ikibanza gikora ku muhanda kirimo amabuye, gifite metero kare 550. Ni ikibanza kigurishwa miliyoni 6.5 z'amanyarwanda. Urumva ko iki kibanza kidahenze, waduhamagara ukacyigurira kubera ko ntabwo gihenze rwose. Ni ikibanza cyiza rero kirimo amabuye, kiri ahantu gikora ku muhanda, ahantu rwose kuva kuri kaburimbo ugerayo wakoresha nk'iminota 5, hagati ya 5 na 7. Urumva ko kitari kure kandi kiri ahantu abantu bari kubaka amazu menshi, ahantu hatuwe, hari guturwa cyane. Ugeze rero ku ruganda rwa Pfunda ukinjira mu kuboko kw'ibumoso, ufashe umuhanda ujya ku mudugudu w'icyitegererezo wa Muhira, ukawuhita uwureka ako kanya ukinjira ibumoso aho ngaho, ukomeza imbere gato cyane ukagenda iminota 5 ugahita ugera kuri iki kibanza. Iki kibanza rero ntikigucike, turi kukigurisha, gifite icyangombwa, ni mutation, ako kanya bakagukorera mutation washimye kandi wishyuye miliyoni 6.5 z'amanyarwanda. Niyo mpamvu rero wowe udusuye ntucikanwe, uduhamagare mu ba mbere kugira wigurire iki kibanza giherereye mu karere ka Rubavu muri Rugerero, aho bita muri Muhira. Hafi y'iki kibanza haruguru gato cyane ugiye nk'iminota 10 hari umudugudu w'icyitegererezo mwiza cyane wa Muhira, abahazi barahazi, nawe utahazi ubwo wahasuye wahamenya. Ni hafi, hari imihanda ya kaburimbo, hari ibikorwa remezo byinshi cyane, ni ahantu heza hateretse neza, hameze neza cyane. Ubwo uri kuva mu mujyi wa Kigali cyangwa uvuye muri santere ya Mahoko umanuka, ni mu kuboko kw'ibumoso ugeze ku ruganda rw'icyayi rwa Pfunda aho ngaho. Imihanda ya kaburimbo irahari, amazi, umuriro byose birahari cyane. Niyo mpamvu rero kugura iki kibanza gifite icyangombwa ari ukugukorera mutation, rwose waba ukoze deal nziza cyane hamwe na Rubavu Buy and Sell. Uduhamagare kuri nimero zacu 078 11 75 255 cyangwa se 078 33 03 527, ubundi kugira ngo wigurire iki kibanza ukoranye natwe. Tubafitiye ibibanza byinshi rero byiza cyane, tubafitiye n'amazu muri Rugerero hafi y'ibi bibanza turi kubereka. Niyo mpamvu ntucikanwe, uduhamagare ubundi tukugezeho ibyo ushaka. Ushobora kuba ureba iyi video ariko wowe ushaka inzu cyangwa se ushaka ikindi kibanza mu bindi bice bitandukanye bya Gisenyi cyangwa se Rubavu, duhamagare tubigufashe.